Namuntu bitabera nta nuwo bitakwira nuko bitinda kuza Namuntu bitabera nta nuwo bitakwira nuko bitinda kuza Umuntu nk'abandi nta tandukaniro imani kwibutse none ejo abantu bakuyoberwa bakambara ukaberwa kera tutabibonye abantu bagukunda ni wawe hakagendwa kiyo yaguhaye uhambira bareba umuntu nk'abandi ntatandukaniro imani kwibutse none ejo abantu bakuyoberwa bavuga igifaransa n'icyongereza kikaza kiyo yaguhaye uhambira bareba Imana ni romano, rabantu kuvuyo Ahubwo misi yose, uyubahira mwemera Uko waba uri kose, upfa kuyubaha Ibindi ntibikureba, wowe kemu icyo Imana ni romano, rabantu kuvuyo Ahubwo misi yose, uyubahira mwemera
yaranyi imana niyo wanu ndabantu ahubwo mwisi yose uyubahira mwemera uko waba uri kose bakuyubaha ibindi ntibikureba wowe kemu icyo imana niyo wanu ndabantu ahubwo mwisi yose uyubahira mwemera uko waba uri kose bakuyubaha ibindi ntibikureba.